Uyu munsi turareba uburyo wabasha gufungura iMac 2013 cyangwa iri hejuru yayo, mu gihe waba ushatse guhindura disk, cyangwa se mu gihe waba ushatse kugira ikindi wapugradinga kuri iMac yawe 2013 kuzamura. 2013 kuzamura ni iMac zifungurwa hakoreshejwe uburyo butandukanye, kuko ziba zifunze hifashishijwe kone. Mu kuyifungura rero bisaba komora iyo kone ifashe kuri screen kugira ngo ubashe kwegura screen. Bisaba rero kugenda womora gahoro gahoro iyo kone mu mpande za screen gahoro, kugira ngo utaba wakwangiza cyangwa se ukamena screen yawe. Ukagenda womora gahoro umanura kugeza hasi, kongera ukazamura ukageza ahabanza ku ruhande rumwe. Warangiza wumva yuhomotse ugakomeza hejuru, naho komora kugira ngo iyo kore itandukane n'icyuma, ariko ukabikora wigengesereye kugira ngo utangiza screen yawe. Mu gihe wumvishe habonetsemo gukomera, ukaba wabanza ugahera ahandi woroshye kugira ngo uze kugaruka ahandi wumvishe hakomeye. Ukabikomeza inshuro nyinshi kugeza igihe wumvishe kore yawe imaze komoka, ariko ukabikora wigengesera kugira ngo utaza kumena ikirahuri cyawe, ndetse ukabikora gahoro gahoro. Iyo umaze kumva kore yoroshye, nta kindi ukora, ugerageza komora ikirahuri cyawe uhereye hejuru aho wumva bigifashe, ugasa nkaho woroshye. Tumaze komora call no gufungura screen, tubanza guhambura cable za screen kuri motherboard. Ibyo iyo birangiye, uba wamaze gufungura screen yawe kuri iMac. Icyo dushaka gukora kuri iyi mashini ni ugufungura iyi hard disk yari irimo. Uko dushaka kuapgradinga iyi Mac, tukapgradinga OS yari irimo, kuko imaka isa nkaho ari ya kera, harimo OS ya Yosemite. Turashaka gushyiraho bujyafu, birasaba gufungura aya ma screws afashe zi plastic zifata hard disk. Uko ari ane, waramara kuyakuraho. Uko ari ane, ugakuraho izo plastic ziba zifashe hard disk yawe ya iMac. Warangiza ugakuramo hard disk yawe wigengesereye kugira ngo utangiza SATA cables. Iyi niyo hard disk yarimo ya 1 TB ya iMac. Iyi niyo tugiye ku upgradingamo yo hirya, ni SSD. Turabanza dufate izi kawucu zifata hard disk kugira ngo itamuvinga, ibifiteho call. Turongera tuyomeke kuri SSD yacu dushaka guhindura, tukomekeho command kuko ikorera cyari gufata. Niturangiza twongere dushyireho indi kawucu ya kabiri ku rundi ruhande kugira ngo ibashe gufitinga kuri uriya mwanya wagenewe hard disk. Iyi yari hard disk yari irimo, iyi ni SSD tugiye gusimbuza iyo hard disk. Nta kindi rero bisaba ni ugusubiza iyi SSD mu mwanya uriya disk yari irimo, kuko
ukongera ugacumekaho iriya cable ya SATA ifata kuri iyo disk. Iyo uhinduye ukava kuri hard disk ukajya kuri SSD, no kuvuga bo wongere performance ya iMac yawe mu bijyanye n'umuvuduko, kuko iki cyambere kizwi kuri SSD ni umuvuduko, cyane cyane ukongera ugafunga iyi speaker y'iburyo, screws ebyiri yo hasi n'iyo hejuru, SSD yawe iba yageze muri iMac. Nukongera tugafatisha screen, ndakoresha iyi core yitwa B9000 niyo ndi bukoreshe kwa ariyo mfite. Urabanza ugashishuraho iyi core special y'uruganda, ntago ari nk'iyingiyi ngiye gusubiza kuko ntayo mfite, iyo nkoresha ni iyingiyi musanzwe muzi ikoreshwa no ku matelefone, niyo mfite. Wongere uyapulayingeho kuri frame ya screen hose kugira ngo ize gufata hose, ukayapulayingaho ku mpande zose za screen, ariko ugengesereye kugira ngo utaza kuyishyira ahandi hatabugenewe, ugakomeza no hejuru kuri screen ariko ugacisha hejuru ya webcam kugira ngo utaza kwangiza webcam yawe, ugakomeza frame yose ya screen, ukabanza ukomoraho iyi call yari iriho y'uruganda iba yarazananye na iMac, ukayomoraho yose ugakomeza ugashyiraho ku ruhande, ariko wigengesera kugira ngo utaza gushyira kore ahatari ngombwa. Iyo umaze kwapurayingaho iyo kore, kuko iyi kore ntabwo ihita yuma, bisaba gushyiraho scotch kugira ngo ibifashe screen mu gihe iyo kore itaruma, kugira ngo ibifasheho. Turabanza ducomeke za cable za screen uko ari ebyiri, ya LED n'iya data. Niturangiza turashyiraho scotch kugira ngo ifate screen mu gihe call itaruma, kugira ngo bitaza kumuka mbere yuko iyo kore yacu iza gufata. Kubera yuko tuba twahinduye hard disk, twahinduye hard disk tugashyiramo SSD, SSD yacu ntabwo instalinzeho OS, niyo mpamvu ubona kariya gafuda kari guflashinga kuri flash yacu, dufiteho OS ya Mojave. Turahita twinstallinga iyo SSD yacu kugira ngo tubashe gutangira gukoresha iMac yacu. Nk'uko twabyize mu isomo ryabanjije uburyo twa uinstalla iMac cyangwa se MacBook cyangwa se OS ya Mac, twarabyize mu isomo ribanza, ntabwo turi bwongere kubisubiramo ubungubu.